Nyuma yo kuva ku isoko natashye akanyamuneza ari kose, mu kugera aho nabaga ntiyakubita amaso natangiye kwibaza nimba nayobye, ntangira kurangaguza amaso hose ariko mbona niho nsanzwe mba. Nibajije umuntu waje akahatwika kuko nahabonaga ivu gusa, ariko namwe murabyumva ko hari ukwibaza ibyo ntashobora kubonera ibisubizo. Agahinda karanyishe numva ncitse intege, mbuze icyo nkora nicara hasi ntangira gusubiza amaso inyuma, ntangira kwibaza ariko se koko nacumuye iki, ku buryo n'akazu kanjye nari maze kubona gashya bene aka kageni, kandi byose byatewe na papa na mama bansize. Ariko se ubundi bariya ni ababyeyi banjye cyangwa abo nita ababyeyi si bo? None se nimba ari bo kandi babyeyi mba n'abita ku bana babo, batinyuka gute kunta ku gasozi? Ariko se Claude we yagiye cyangwa uwamujyanye niwe waje akantwikira akazu? Nakomeje kwibaza byinshi ntari mfitiye ibisubizo, umujinya nawe ari gukomeza kwiyongera, kugeza ubwo natangiye kwicuza icyatumye mbaho, ariko byose byari byabaye kandi ntacyo guhindura nari mfite. Nyuma yo kwicara akanya kanini nibwo nagiye kubona mbona butangiye kwira. Nibutse ko ndi mu ishyamba kandi ntacyo gukingaho ngo ibisimba bitamfata, numva ubwoba bubaye bwinshi kuri njye. Natangiye kwibaza icyo nakora ngo mbone aho nikinga, ariko ndakibura. Niko kwigira inama yo gusubira ku muhanda kuko wenda aho amatara yarakaga, kugira ngo ndebe ko naba ngenda wenda umunsi ukurikiyeho nkazagaruka muri iryo shyamba gushakisha ahandi hantu hameze nk'aho nabaga mbere. Ni nako byagenze, nahise mfata iy'ishyamba nerekeza ku kayira kajyaga handi ku marembo y'umuhanda, aho nahagararaga nkaririmba kugira ngo mbone icyo kurya cy'uwo munsi. Mu minota itarambiranye nari ngezeyo, ndangije mpagarara aho kugeza ubwo natangiye kurambirwa guhagarara, noneho nigira inama yo kuzenguruka mu muhanda ngo ndebe ko bwacya. Natangiye kugenda mbungambuga mu muhanda, namwe murabyumva nubwo nawe ugendagendagamo, ariko ibibazo byari byinshi. Sinzi uko nagiye kumva numva nkandagiye umuntu, ngiye kumva numva nkubise urushyi rwiza mu matama. Ibinyugunyugu byatangiye kwiruka mu matwi, ntangira kureba icyezi. Ngiye kwikubita hasi nagiye kumva numva umuntu aramfashe, ntangira kumwinginga ngo mbabarire. Ngiye kumva numva ijwi ry'umusore ati, ariko se sheri, ubu nutagirira imbabazi abana nk'aba uzazigira nde koko? Undi ati asiki, ntabwo tumayibobo nk'utu tuba tuza tujandarika amavunja tukagenda tutareba, nako tuba dushaka kwanduza abantu tunagira ngo tubibe. Uwo mukobwa yavuze atyo, numvise ijwi numva ni wa wundi twahuye kare. Mu kubura amaso kuko yari wa mukobwa wa mu gitondo hamwe na sheri we, mu kurebana nawe wa musore waravuze ati, niko sha, si wowe twahuye kare? Ndangije nti mumbabarire rwose, sinari nzi ko twongera guhura, nako ni ikibazo nagize, naho ubundi mba naryamye. Wa mukobwa arandeba ati, uryama he? Abamayibobo mugira aho murara? Wa musore ati, rata nyibwirira sha, ikibazo uvuze wagize ni ikihe? Nashatse kubimuhisha kuko numvaga nta muntu wamenya ibyanjye, kuko na mama Aline wari wabimenye aho mba bwari bwakeye hahiye, ariko kubera ukuntu yakomeje kumbaza cyane, nageze aho niyemeza kumubwira byose. Mu gihe ngitangira gushaka aho ndahera, wa mukobwa aravuze ati, rero njye ndumva nta mwanya mfite wo gutega amatwi mayibobo, ubwo urahitamo hagati yanjye nawe ubukenewe. Wa musore baravuze ati, ariko uzi n'ikindi, kuva uyu munsi nta mwanya ugifite mu mutima wanjye, kuko sinshobora gukomeza gukundana n'umukobwa utagira umutima nkawe. Undi ati, uratinyuka ugatuka umukobwa mwiza nkanjye? Abasore bose baryanira indimi? Wa musore ati, uri mwiza inyuma ariko imbere ndakubona nk'ingurube yiriwe yivuguta mu isayo. Wa mukobwa yahise yikubita aragenda, avuga amagambo menshi, gusa muri ayo make numvise ni uko yagiraga ati, reka ngende, ariko ntuzabura kubona ko wibeshye, n'ubundi wowe ntacyo wari umaze. Ka gafaranga wampaga se? Ka kenda keza se? Yarinze agenda abantu bose bahagaze barimo kwiyumvira kuzuye umutima kasesekaye ku munwa. Amaze kurenga, wa musore ahita ndeba baravuze ati, rata nyibwirira, ureke Claudine utagira ikinyabupfura. Natangiye kumubwira ibyanjye byose ntacyo nsize inyuma, ukuntu twavukiye mu mujyi wa Huye, nuko natangiye kujya ku muhanda nkajya ndirimba kugira ngo mbone icyo kurya cy'uwo munsi. Umusore utuje nawe antega amatwi. Bwari ubwa mbere mbonye umuntu ntega amatwi, kuko kuva navuka uwageragezaga kuntega amatwi ni mama wenyine,
ariko nawe ntiyari yageza ku rwego rw'uwo musore. Ndangije kumubwira byose ati ese ubundi bakwita nde? Nanjye nitwa William. Undi ati nanjye nitwa Fiston. Ndangije nti murakoze, nabonye muri abantu beza, iyo mutabura mukobwa yari kunyica. Nawe ati humura rero ntibyabaye kandi niko Imana yabishatse. None se wiya, ibyo umbwiye ni ukuri cyangwa ni bya bindi by'abana bose bo mu mihanda? Iyo ubabajije impamvu baje mu muhanda hafi ya bose bakubwira ko ari imfubyi. Ndangije nti oya rwose sinabeshya kandi mwangereye neza mukankiza. Arangije ati none se uwakujyana mu rugo ukahaba hari icyo byaba bigutwaye? Yavuze gutyo numva mbaye nk'ubonekewe, nibazaga nimba ari inzozi ndimo cyangwa ibyo numva ari ukuri. Ubwo bikancanga kuko niwe muntu wa mbere nari numvise umbwiye ibyo kujya kubayo, n'ibyishimo byinshi nti mwaba mukoze kandi Imana yazabagororera. Arangije ati okay, ngaho nkurikira tugende. Wa musore atitaye uko nasaga yamfashe akaboko, nanjye ndamukurikira. Mu by'ukuri ibyari bimbayeho byari nk'ibitangaza. Mu gihe kitarambiranye twari tugeze ku gipangu, arafungura, turangije turinjira. Mu kugera ku nzu ndebye uko hasaga ngira ubwoba bwo kuhinjira, ariko kuko yaramfashe akaboko mbura uko nsigara. Twageze mu nzu dusanga umumama wari wicaye hamwe n'akana k'agakobwa bareba televiziyo. Ntinya kubasuhuza, wa musore ahita avuga ati mama mbazaniye umushyitsi. Nahise menya ko uwari mama we, nawe akomeza avuga ati natambuka dusuhuze. Nta gushidikanya nahise ntambuka mpereza mama Fiston umukono, ndangije nsuhuza n'aka kana k'agakobwa bari bicaranye. Mama Fiston ati karibu hano iwacu. Nubwo Fiston ataratubwira umushyitsi atuzaniye aho aturutse nta kibazo, ni karibu. Yavuze gutyo ntangira gutekereza ukuntu agiye kuvuga ko ankuye ku muhanda, numva ko bakanjemo kuko numvaga nawe arahita anyirukana, ariko n'ubundi nta yandi mahitamo nari mfite uretse kwemera ibimbaho byose. Nkiri muri ibyo, Fiston yabwiye mama we byose nk'uko nabimubwiye. Uko yagendaga abimubwira wabonaga ariko mama we agahinda kagenda kiyongera. Amaze kumubwira byose, mama Fiston ati yo mbega umwana washavuye, ahubwo si ubuheruka kurya ryari? Nako ndabaza amenyo y'inkoko mbona umunwa, reka mbanze muramire ibindi turabiganiraho mu kanya. Mama Fiston yahise ahaguruka, hashize akanya mbonye azanye ibisorori bisa n'ibyo nabonaga kwa Damiyani igihe twajyaga kubakorera ngo tubone ibitunga urugo. Arangije aduha karibu ku meza, anyarurira isahani yuzuye, nkikubita amaso ntangira kumwenyura. Ni mu gihe kuva navuka ntari narigeze ndya ngo mpage. Nagiye gukozamo intoki, ka kana k'agakobwa karanseka cyane. Mbona ko nshobora kuba ngiye gukora ibidakorwa, mu kureba neza mbona abandi bafashe amakanya ariyo barisha. Nanjye ndabigana nubwo naryaga ibisagutse kuko ibyamenetse ari byo byabaga ari byinshi. Turimo turinganira n'ameza, Fiston yatangiye kunganiriza ndetse na mama we, mbese ibintu wabonaga ari byiza ku buryo natangiye kubona ibyo nari narabuze mu rugo. Fiston ati wihangane rero, kuba wari usanzwe urisha intoki, ariko byose uzagenda ubimenyera humura. Mama Fiston nawe ati ariko nibikunanira wirishiriza intoki nta kibazo. Kakana k'agakobwa gati oya mama, mwarimu yaratubujije ngo kurisha intoki bituma umuntu arwara umwanda. Ubwo bose baraseka. Mama Fiston ati gereka iyo utakarabye mwana wa. Bakomeje kunganiriza byinshi ku buryo twagiye gusoza noneho ntakibyitayeho. Ukubera inzara nari mfite natunguye no kumva mpazi, nongera gushimira Fiston wari umfashije bwa kabiri. Twavuye ku meza banzanira amazi, ntangije gukaraba banjyana mu cyumba banyereka byose uko batse amatara n'uko bayazimya. Fiston arangije ansezeraho ambwira ko turasubira mu gitondo. Nkimara kwirambika ku buriri natangiye kureba igitanda cyiza nari ndyamyeho, ntangira kwitegereza matera yari iriho. Bwari ubwa mbere ndyamye ku gitanda kuko mu rugo twiryamiraga ku dusambi. Natangiye gutekereza ku mutima mwiza wa Fiston. Nongera gutekereza ukuntu bwa mbere mu buzima narindiye nkahaga, numva ibyishimo bibaye byinshi. Kubera ahantu heza nari ndyamye, agatotsi kahise kantwara ku buryo nagiye gukanguka mu gitondo ari Fiston umpamagaye. Mu gushigukira hejuru mbona bwakeye. Arangije ati byuka uze tunywe ka cyayi ndabona bagahishije. Nahise mpaguruka nubwo ibyo yarambwiye tugiye kunywa ntari mbizi. Turangije twerekeza ku meza,
mbona bazanye ibyo kunywa ntarinzi, ariko kuko nabo barimo babinywa nanjye nakubise ku munwa biranyotsa ariko ndiyumanganya. Nyuma yo gufata icyo kunywa, Fiston yahise amfata akaboko anjyana kunyereka ahari hateretse amazi, ambwira ko ariho nzajya nogera nyuma yo kwitegura. Ubwo nahise nitera utuzi numva ubuzima buragarutse. Nageze mu cyumba nari narayemo nsanga imyenda irambitse aho ngaho. Fiston baravuze ati iyo myenda niyo nakuguriye, ambara urebe ko iragukwira ubundi uzane iyishaje njye kuyitwika, kuko guhera ubu ugomba kuba mushya ukumva ko wabonye umuryango. Ndangije nti murakoze cyane ni ukuri Imana ibahe umugisha. Nawe ati nta kibazo, rero hano urisanga, ubu wabaye umwana mu rugo nkatwe twese, ibindi uzajya ubimenya buhoro buhoro. Nanjye nti murakoze cyane rwose. Ubu ati rero itegure tugiye kujyana ku ishuri utangire wige nk'abandi bana, harya ntabwo wigeze wigaho na rimwe? Njye nti oya habe na gato, nahoraga mbibaza mama akambwira ko igihe nikigera azanjyana mu ishuri. Fiston ati mbega umubyeyi wagutindeje, ubu se yari ategereje ko ubanza ukamera ubwanwa kugira ngo ubone uko ujya gutangira ishuri? Ubu se kuko urigana na ba teta bikunde? Ubwo nahise menya ko ka gakobwa nasanze kareba filimi na nyina kitwa Teta, gusa kuri njye byari nk'ibitangaza kumbwira ibyo kwiga n'ukuntu nari narabyifuje kera nkabibura. Ndangije nti muravugisha ukuri, ubu nanjye ngiye kwiga nk'abandi bana? Nawe ati nibyo, ahubwo itegure vuba tugende kuko n'amasaha arimo aragenda. Akimbwira gutyo noneho ibyishimo byarandenze, ntangira gutekereza ukuntu nanjye ngiye kujya mpeka agakapu nk'abandi bana, nkerekeza ku ishuri nk'uko barine babigenzaga, nkumva kubyakira bindenze. Nyuma yo kwitegura narasohotse ngeze muri salo nsanga Teta ahetse agakapu, Fiston nawe ahita amereza kandi haje ati akira aka gakapu niko karimo ibikoresho by'ishuri uzakoresha, ngaho rero mujye imbere tugende. Twagiye agahe gake, gusa Teta yagendaga agerageza kudusetsa kuko yari muto, ariko kuri njye ibyangurumaniragamo ni ibyishimo by'uko nanjye nari ntangiye ishuri. Twagezeyo mbona Fiston avuganye n'umumama ubona ko akuzemo, hashize akanya umumama arantwara anyereka ishuri ninjiramo. Kubw'amahirwe nsanga niryo Teta yigamo, barangije turicara. Abandi banyeshuri bakimbona basekeye rimwe batangira kuvuga amagambo menshi, bose basetswa no kubona umusore nkanjye aza kwigana n'abana bo mu wa mbere. Uwo munsi niriwe ari njye mvugo ku buryo na mwarimu ari njye yatangiragaho urugero. Sinjye warose amasaha arangira kuko uwo munsi nta kintu na kimwe nigeze mfata. Igihe kigeze njye na Teta turataha. Ubwo turi mu nzira dutaha Teta ati William wabonye ukuntu abanyeshuri bose biriwe ari wowe bareba ngo uri mukuru? Ndangije na ahubwo sinjye urose amasaha arangira ngo nitahire. Teta nawe arandeba ati ariko si iyo wigira mu wa kane, uko abo mungana ariho biga. Nanjye nti aho ntabwo nari gutaruka, nta na rimwe nigeze niga. Nawe ati none si iyo ubwira mama wawe akakujyana kwiga mbere? Yambwiye atyo nshaka icyo kumusubiza ndakibura, kuko yari umwana sinari kumubwiza ukuri kuko n'undi ntiyari kumenya ibyo ari byo. Ndangije nti sha yaranze. Twakomeje kuganira byinshi nk'abana bavuye ku ishuri, bitarambiranye tuba tugeze mu rugo, nkuramo imyenda y'ishuri, mpita njya aho mama Fiston yari ari nsanga arimo aratunganya ibyo guteka. Ntangira kumufasha nubwo we yambuzaga ariko byari ibintu nari nsanzwe nkora, ku buryo nawe byamutunguye kubona umwana nkanjye ushobora gukora ibyo nakoraga. Twakomeje gufatanya ndetse na Teta araza abatuganiriza. Yari umwana uzi gusetsa. Nyuma yo gusoza ibyo twakoraga tujya muri salo, ntungurwa no kubona Teta azi gufungura televiziyo. Twakomeje kureba televiziyo, hashize akanya tubona Fiston araje, abanza kudusuhuza arangije aricara. Ubwo arandeba ati amakuru ki se William, amasomo wayabonye ute? Ndangije nti nta kibazo. Teta ati ratabiriye bamuseka ngo ni umusaza waje kwiga mu bana. Nanjye nti ariko Teta nawe urazimura, ubu se nk'ibyo bizanye gute? Fiston ati ntukajye ukiri ucyumisha kuko nijye ugomba kumenya ibyawe, ntukirirwe utekereza ko Teta ari we ubinyibwirira, sibyo se William? Nanjye nti yego. Arangije ati ngaho mbwira uko byagenze rero nuko wabyakiriye. Namubwiye byose ntacyo nsize inyuma ku buryo ntabuze no kumubwira ko numva ntazasubirayo. Ndangije kumubwira byose ati
ihangane niko bigenda, gusa ntukirirwe wita ku magambo y'abo bana kuko abo bafite ababyeyi babo si nkawe bataye, ahubwo wowe ujye wita ku masomo yakujyanye kuko numara kubarusha ntawe uzongera kukwita mukuru, ahubwo bose bazagukurikira. Fiston yambwiye gutyo numva ngaruye intege, wa mugani numva ngomba kwiga cyane kugira ngo nanjye nzabe nk'abandi bana nabonaga bagiye kwiga nkabyifuza. Ndangije nti murakoze cyane, izo nama nzazikurikiza. Twakomeje kuganira byinshi kugeza ubwo Fiston yaduhaye utubombo yari yatuzaniye. Nyuma mama we baraje atangira kuntaka nti uzi ukuntu uyu mwana wawe ari umwana mwiza, uzi ko yaje akamfasha gukora akazi kose none ubu byose tukaba twabirangije, gusa uwamureze yamureze neza ni uko yamwimye amashuri. Ndangije nti nta kintu ntazi gukora kuko kari ko kazi kanjye. Fiston ati uramenye ntuzamukoreshe cyane kuko ntabwo ari umukozi nazanye. Mama Fiston ati niwe washatse kunyifashiriza da, gusa nabonye uwo nari nkeneye. Ndangije nti nta kibazo nzajya mbafasha nk'uko namwe mwantoye mukangirira imbabazi mukankiza wa mukobwa wankubitaga mukanzana. Fiston ati utambwira wa mukobwa ngo ni Claudine, na nimero ye narayihanaguye ku buryo ntashobora kugira icyo nongera kuvugana nawe. Umukobwa utagira umutima, ahubwo Imana izamfasha mbona undi muzima. Mama Fiston kandi si umukazana wanjye niwe urimo kuvuga? Fiston yabwiye mama ye byose ntacyo asize inyuma. Arangije kumubwira byose mama Fiston ati ayi. Fiston ati ndavuga ibibabaje ukavuza impundu. Mama we ateregura n'ubundi uriya mukobwa nari naramwanze akiza bwa mbere, nuko nakubwiye ukananira, ahubwo Imana ishimwe ko nawe ubyiboneye. Nawe se reba umukobwa urajya gusura nyirabukwe yambaye ubusa, inzara, iminwa byose yasize, umuntu udashobora kugira n'akantu na gato yamfasha. Urumva uwo muntu yaba ari umukazana bwoko ki? Fiston ati cyakora byo warabimbwiye nanjye nkihagararaho ngo azahinduke, ariko noneho nabyiboneye. Mama Fiston na Fiston bakomeje kuvugana byinshi kuri wa musheri we, natwe filimi y'ibitente yari yaturyoheye ku buryo niganiraga na teta. Hashize akanya twerekeza ku meza turinganira nayo, nyuma buri wese yerekeza mu cyumba cye. Nagezeyo nongera gutekereza uko umunsi wagenze, natekerezaga ukuntu abana bansekaga nkumva ntazasubirayo, ariko nkongera gutekereza ku magambo ya Fiston nkumva ngomba kwiga nanjye nkazaba mwarimu. Iminsi yakomeje kwicuma, noneho mu ishuri mba umuhanga. Urugero rw'uko ari njye mukuru, mwarimu yanangiragaho uruhinduko ko ari njye muhanga. Nakomeje kwiga nshishikaye, maze umunsi wo kubwirwa amanota uragera bavuga ko barayavugira hamwe y'ikigo cyose. Nta kabuza numvaga naratsinze neza. Twagiye ku murongo dukurikije amashuri twigagamo, njye nari inyuma kuko nakurikiraga nendaga kumukuba kabiri mu burebure. Diregiteri yaraje tubanza gusenga, nyuma yo gusenga atangira kutugezaho ijambo nk'umuyobozi w'ikigo. Murabona ko igihembwe cya mbere kirangiye. Impamvu twabazanye hano ni ukugira ngo abakoze neza tubahembe n'abakoze nabi tubagaye ku mugaragaro. Ni muri urwo rwego 5 ba mbere baraza imbere bagafata ibihembo byabo na 5 ba nyuma bakaza tukabanenga. Yamaze kuvuga atyo nibaza ndamutse nje muri 5 ba nyuma, nubwo ku ruhande rumwe numvaga bitapfa gushoboka. Nibazaga ukuntu abanyitaga papa w'abana noneho bavuga nkumva umusatsi umvuyeho. Nyiri muri ibyo bahise bahamagara mwarimu wacu ngo aze ari we utangira guhamagara. Nawe ahita atambuka ageze imbere areba ku mpapuro yari ifite. Twaho twari turi ubwoba bwari rwatwishe cyane. Mwarimu yasomye uwa mbere numva ninjye n'ibyishimo byinshi mpita mva inyuma, bose banyitegereza ari nako bankomera amashyi. Nanjye noneho mbona ko nishimiwe. Ayo yari amahirwe yanjye ya kabiri nyuma yo gutoragurwa na Fiston. Noneho byarushije kuba byiza bahamagaye uwa kabiri nkasanga ni teta. Tukiri aho diregiteri yahise asubirana ijambo akomeza avuga ati aba bakihagaze imbere ndashimira cyane William, we utaracitse intege akemera kwiga akuze ntiyite ku byo abandi bavugaga ngo bamuce intege. None murabona ko umusaruro awubonye. Niyo mpamvu namwe mwese mugomba kumwigiraho ko nta kigomba kubaca intege ku byo mwiyemeje kugeraho, ahubwo mugomba gukora paka mugeze ku byo mwiyemeje. Bose bongeye gukomera amashyi icyarimwe.
nongera kwibuka umunsi wa mbere mpagera ukuntu bakumye amase baseka umusaza wari uje kwigana nabo, none ako kanya bakaba bari kuyamukomera ko yatsinze neza, numva ngaruye icyizere. Abarimu bose aho bari batangiye kumpa impano ku buryo agakapu kanjye kagezeho kakuzura, ibintu byongeye kunyereka ko nshyigikiwe. N'abandi barimu bakurikiyeho, ibyo kubwirwa amanota birarangira, bigeraho twese twagombaga kwerekeza mu rugo. Njye na teta dufata umuhanda twerekeza mu rugo. Twagiye tuganira nk'uko twari tumaze kumenyerana. Njye na teta twari twarabaye umwe mushiki w'undi, undi nawe akaba nka musaza w'undi. Gusa twese twumvaga urugendo rwabaye rurerure kuko si twe twumvaga twagera mu rugo tukabereka indangamanota bakadushimira. Twagezeyo dusanga mama arimo kubura irembo. Gukubura ku irembo. Nk'uko byari bisanzwe turamusuhuza. Twatanguranwe kumubwira uko byagenze, nawe aradushimira ku buryo yateruye buri umwe wese akamushyira mu birere, arangije ajya kuduha ibya saa sita. Twategereje akanya gato tubona Fiston nawe arahageze. Akidukubita amaso ati nizere ko mwese mwabaye aba mbere, kuko hano mbafitiye impano nazaniye wabaye uwa mbere. Fiston yavuze gutyo nibutse ko ari njye wabaye uwa mbere, numva ntibinshimishije kuko numvaga nta kwemera kuyifata ngo teta asigare. Ndangije nti ariko ntitwari kuba aba mbere twese kandi twiga mu ishuri rimwe. Nawe ati ariko uzi ko ari byo, gusa mfitiye uwa mbere, uwa kabiri, ariko nimba hari uwaharenze ubwo ndayisubizayo kuko sinjya mpembabazwa. Yabaye akivuga gutyo mpita muberana na teta. Fiston nawe ubona aramwenyuye. Turangije twirukira mu cyumba tumuzanira indangamanota, akizikubita amaso nawe si uguseka biba ibindi. Impano nazo ziba impano. Nyuma y'ibyo byose nakomeje kwiga, ari nako iminsi yicuma. Njye na teta twari tumaze kumenyerana nka mushiki wanjye. Iyo twatahaga twafashaga umukecuru gukora imirimo yo mu rugo. Ari nako tumaze kuyimenyera tunamusetsa, mbese aho twabaga nta rungu ryahabaga. Iminsi yabaye iminsi, amezi nayo agenda ashyira, imyaka irataha. Uwa mbere wose nari kuwurenga, ahubwo byari kuba amateka ndamutse ntawubaye. Ibintu byabaye ibindi ubwo twari tugeze mu mwaka wa 4. Umunsi wa mbere twatangiriyeho nagiye kubona mbona umwarimu arinjiye, akingera imbere mbona iyo sura hari ahantu nyizi, gusa sinahibukaga neza. Mwarimu akimara kwinjira twaribwiranye nk'abana bari batangiye umwaka kandi bamwe tutaziranye. Bangezeho nanjye nivuga nk'abandi bana, ariko wari ukurikiye yagiye kuvuga mbona umwarimu aramubajije ati uburetseho gato ndacyabaza uwo mwana. Mwarimu yavuze atyo numva ndikanze, gusa sinabyitaho, akomeza avuga ati niko sha harya ngo ni William? Ndangije ni yego ni Kanani William. Arangije ati none si wanyundiye? Nako ni mu kahe gace? Njye nti urambaza iwacu se cyangwa humba? Ati ndashaka hose. Ndangije ni ubu mu rugo aho navukiye n'itumba, ariko aho mba naho ni ku Itaba. Arangije ati papa wawe ninde? Nanjye nti yitwa Kanani. Nyivuga gutyo mwarimu yajunguje umutwe abwira undi munyeshuri wari ukurikiyeho gukomeza. Bose baza kurangiza, ubundi mwarimu atangira gutanga isomo ry'uwo munsi. Mwarimu yatangiye kutwigisha ubona atishimye. Sinzi uko yashyize ikibazo ku kibaho, abaza uwajya kugisubiza, ndatera. Ahita afata inkoni arankubita, ari nako antuka cyane ati urabona uru rwana nako urugabo rungana rutya rutajya rwimenya? Ubu se urarebye ubuntu biruta abandi bamanuye intoki, ubwo rukidumbukiza rugatera intoki. Ndangije nimumbabarire niba ari ikosa nari nkoze, kuko nimwe mwari mubajije uwajya kugikora kandi nabonaga nagishobora. Mwarimu ati ariko noneho narumiwe. Noneho abana bo muri pirimeri mwarimu asigaye avuga nabo bakamusubiza. Ndavuze ngo ziba, n'undi munsi ntuzongere kuvuga ndi mu ishuri. Namaze kumva amagambo ya mwarimu ntangira kwibaza ikibi nakoze ndakibura. Nibazaga icyo ampora, nabyo nta gisubizo nari mbifitiye. Ibyo sinabyitayeho, gusa sinjye warose amasaha ageze nitahanira na teta. Gusa mu nzira nta kindi twaganira usibye inkoni nakubiswe nzira ko nazamuye intoki ngo nsubize ikibazo cyari cyananiye abandi. Umunsi wakurikiyeho twagarutse mu ishuri, mwarimu akinjira dukubitanye amaso ahita amfukamisha ngo murebye nabi. Noneho niho naboneye ko ibintu byahinduye isura. Ese uyu mwarimu noneho ni nde?
ntimuzacikwe na episode ikurikira.